matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose kikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Ndabasuhuje mwese mukuri iki kiganiro isonga mu kwese imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara Kaburanjwi iri umunini mu murenge wa Kansini mu karere ka Gisagara ni umudugudu wahize indi mu ntara y'Amajyepfo mu kwese imihigo y'urugo iteza imbere imibereho myiza y'abaturage Iki gihembo cyatanzwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Professeur Shyaka Anastase ubwo yahaga inama mpuzabikorwa y'intara y'Amajyepfo ikabera mu karere ka Huye nyuma yo gukora urugendo shuri Kuyobozi b'uturere bose bagize intara y'Amajyepfo basura umudugudu ntangarugero wa Kaburanjwi iri wabaye bandebereho mu yindi ijana n'umwe yo mu ntara y'Amajyepfo Ibyaranze ibi bikorwa nibyo tugaruka muri iki kiganiro isonga mu kwese imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza Gisagara Ndite wo Burezi Kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro Tariki ya 10 Kamena 2019 nisaye neza mu gitondo mu mudugudu wa Kaburanjwiri ko mu murenge wa Kansi ni ku Gisagara mu mbanza bigwe Abayobozi b'uturere 8 tugize intara y'Amajyepfo batangira urugendo shuri bayowe na nyakubahwa Professor Shyaka Anastase Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu ndetse na CG Emmanuel Gasana Guverineri w'intara y'Amajyepfo Umukuru w'umudugudu wa Kaburanjwiri nyuma yo kubabwira ko kwitwa imbanza bigwe bitamugwiririye atangiye kubamurikira umudugudu abereye umuyobozi ababwira ko besheje imihigo ndetse naho bagana ngo babe intangarugero koko hari ubwatsi bw'umukenge bwiza cyane hari igikumba cy'inka zarishaga hari ubwatsi bwiza cyane butohagiye bahitirira Kaburanjwi nyakubahwa minisita uyu ni umudugudu ntangarugero Kaburanjwi iyo hano mwinjiye dore ubu ngubu nahangaha mwinjiye muze hano iyo tugeze aha ngaha tugera ku biro by'umudugudu ariyo nza kubereka mu kanya dufite imihanda y'imigenderano itatu twikoreye imihanda ikoze mu masibo aha no gukunda igihugu no muhanda aha ngaha no bunyarwanda aha ngaha no gutwara nyakubahwa minister hano dufite imbibi z'umudugudu hano na Gatare hano ni Gisororo ari umudugudu y'urugo duciyemo hano ni Gisororo hano ni Nyange aha ngaha ni biringanwe duhana ibi hari hakurya kwa minister murabona nkuko dufite imihanda y'imigenderano dutuye ku mudugudu aya namazo y'abaturage batuye ku mudugudu wa muhanda na Berex tumanutse hano gatonya aribyo naberekaga ibi ni ibiro by'umudugudu iyi ni umuhanda munini na ruyungu tumanutsemo tubita icyerekezo ni imihanda y'imigenderano ari ingiye naberekaga hano dufite amabuye nyaburanga ariyo yayangaya nayo muraza kuza kuyasura mu kwanika dufite ikiraro rusange gikumba hantu twororera inka kugira ngo kirimo ahangange iki dufite ubutaka bw'ubuhinzi n'ubungubu nyakwa minisita dufite site yo guturaho ariyo yingiye abaturage batuyeho ngo bona dufite ubuso hegitari 114 n'ibice bitandatu bona mu gihugu wa Kaburanjwi tukagenda hariya murahabona igitoki cyiza kiribwa kugira ngo iruhande rwacyo murahabona imyumbati itandukanye kugira ngo murabibona ko n'ibiti bidasa mukahabona ibijumba tugeze ku bwoko bw'imboga butandukanye hano hari imyungu amashu ndetse n'inyanya ibi tubisanga mu mudugudu wacu wa Kaburanjwi aha tukareba muri uyu mufuka tugasangamo amasaka twita amamera dukuramo ikigage mu muco nyarwanda iwacu Kaburanjwiri iyo twejeje turicara tugasabana ndetse ku muganura bikaba byiza dusomye kuri iki kigage iri ni ishyirwa mu bikorwa ry'umuhigo ntangarugero Kaburanjwiri tukimara aho twari turi hari ahantu habi cyane hagiyeho imidugudu ntangarugero Iyi ni sibo y'ubunyarwanda iyi ngi tugiyemo
Kabona Njwiri mu gutembera umudugudu iri tsinda rigari ry'abayobozi banyuranye mu ntara y'Amajyepfo banabasobanuriye imihigo yabo besheje ku kigero cy'ijana ku ijana muri uyu mwaka w'imihigo dusatira umusozo. Iyi raporo ishyirwa mu bikorwa ry'umuhigo umudugudu ntangarugero wa Kabona Njwiri. Aha ngaha harimo umuhigo, intego n'ibyagezweho. Imiryango ifite inka cyangwa andi matungo ifite ingo 114 zose zifite buri muntu wagendamo wasanga mitungo igufi twawugezeho 100%. Imiryango ifite amatungo kandi ifite ibiraro 114 twayigezeho, intego ya 114 twayigezeho 100%. Imiryango ifite imirima y'imboga mwabibonye kwa minisita imiryango 114 nayo twayigezeho 100%. Imiryango ifite ibiti by'imbuto twabigezeho nabyo 100%. Buri rugo rufite ibiti birenze bitatu by'imbuto. Iyi miryango ikorana n'ibigo by'imari hano muno mudugudu wa Kabona Njwiri. Twese turi muri sako, nta n'umwe udafite ikigo cy'imari arimo. Imiryango ikora imiryango ifite rondereza nkuko nabwenye kwa minisita. Twese dufite rondereza aho ducana iminyenya kugira ngo nibura tubashe kubahiriza ibidukikije. Ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko ubu budasa bwa Kabona Njwiri yagaragaje bagiye gukora ku buryo bugera mu yindi midugudu ya Gisagara maze Gisagara ikaba imbanza bigwi mu kwesa imihigo. Akarere hari ibyo twamufashijemo kumuhuza n'abafatanyabikorwa, hari abatashoboraga kugura matera tukabagura, ariko yabanje ubishoboye akaba yarangiye hagasigara wa wundi utabishoboye none hagafashwa. Mu by'ukuri ni iyo spirit no mu mudugudu hari uburyo bwo kunganirana mu gukurungira amazu, ari amazu nk'uko mwabonye yose ntabwo yarakurungiye. Ariko urareba ukabona ari nko mu mujyi bitewe n'aho bava, ubona rero byongera ishyaka, ariko hose hazamo n'ubwo bufatanye bwo kuvuga ngo icyo dushoboye ni iki, icyo tudashoboye ni iki. Kuko tujya tugira ibibazo byo kubona hari abantu bashaka gukorerwa ibyo bashoboye tukabura umwanya wo kubakorera ibyo badashoboye. Kabona Njwiri yahawe igihembo cya mbere nk'umudugudu ntangarugero. Uyu mudugudu wahize indi jana nayo mu ntara y'Amajyepfo, ni ukuvuga umwe muri buri murenge yose y'intara y'Amajyepfo. Guverineri w'intara y'Amajyepfo CJ Emmanuel Gasana avuga ko bagiye kubikomeza bigamije kwihutisha iterambere ry'intara y'Amajyepfo bihereye mu muryango. Uko twasabye kugira ngo uturere tumenyekanishe igikorwa bigiye mu midugudu bikorwe rwose, ni naho tugiye gufatira kugira ngo turebe ko byashoboka duhige ndetse no ku tugari no ku mirenge. Twihaye igihe cy'umwaka yuko twakwihutisha iterambere, ariko twiha n'imyaka itanu ku ngingo cumi ubu twazabaye 11 z'ingingo z'ingenzi z'amahame dufite ari muri za nkingi eshatu kugira ngo turusheho kwihutisha iterambere ry'intara y'Amajyepfo mu buryo bwagutse. Ariko ntibyabuza buri gihembwe ko twakwisuzuma tukarebaho bigeze kugira ngo turebe kutwihutisha iterambere ryacu. Minisitiri Profesori Shyaka Anastase yashimye cyane imbaraga zakoshwe muri uyu mudugudu ngo uyu munsi wabesheje imihigo. Nkuko Kabona Njwiri ni urugero rw'ibishoboka n'izindi ntara zakwiriye kwigiraho mu kwishakamo ibisubizo. Urugendo bakoze mu gihe gito ni urugendo rukomeye cyane. Kubona bafite bose amashanyarazi 100%, kubona bose bamaze kugira amazi, kubona bose bafitiye imihanda, kubona akarima k'igikoni, za gahunda za leta zose, no kubibareba cyane kumva ko buri rugo umwaka utaha mituweli bose barayifite 100%, ni ikintu gikomeye cyane. Akaba ariyo mpamvu rero none twabivuze mu izina ry'umukuru w'igihugu twabahaye inka y'imihigo, kubera ko bigaragara ko ahari ubushake haboneka ubushobozi. Tukaba twibwira ko ari isomo rikomeye ku mikorere n'imiyoborere ikwiye ishobora gutuma iterambere ryacu ryihuta. Niryo somo rya mbere tuvanamo. Ikindi cya kabiri ni uko twifuza ko uretse n'iyi ntara no mu zindi ahantu hose hagiye hari umwimerere, hari uburyo bwo kwishakamo ibisubizo, kuko ni henshi, ntabwo ari aha gusa, ntabwo ari intara gusa, no muri buri ntara hari ahantu ugenda ugera ugasanga abaturage barishakamo ibisubizo, inzego z'ibanze zirashaka ibisubizo. Icyo tugiye gukora ni ukugira ngo tuzifashe abantu bigiraneho mu buryo bufatika, twese tujyane. Niba hano Majyepfo batangiriye kuri iki, mu Burasirazuba hari iki bakoze, Burengerazuba hari iki bakoze, ibyo bintu byose bigaragaraho kuba umusemburo w'impinduka nziza, turagira ngo dukomeze kubikangurira inzego. Ariko by'umwihariko turifuza ko imihigo y'inzego ziri munsi y'akarere igira imbaraga kurushaho. Reka mbashimire mwibanye natwe mu kiganiro Isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara.
ikiganiro nk'iki n'ubutaha ukeneye sonore yambaye kuri ikiganiro wasuruga kwa internet rwa gisagara ni www.gisagara.gov.rw na Leteo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.